Inclusive education is about making sure that all learners can learn. It is much broader than special needs education, which focuses on learners with disability. Education is a human right, not a privilege. Each learner has the right to reach his or her full potential. School leaders have a crucial role to play in making school inclusive. Rwanda Education Board has identified 5 standards for effective school leadership. The first standard is setting the strategic direction of the school. Commitment to inclusive education should be reflected in school's vision, mission, and core values. This video shows how Hachizamungu Jean-Francois from Group Scolaire Chianzi integrates inclusive education in the process of setting the strategic direction of the school. Umuyobozi wa Groupe Scolaire Kiyanzi. Ishuri rero rya Groupe Scolaire Kiyanzi rifite abanyeshuri batari bake. Ku bijyanye na inclusive education, ngira ngo ntabwo ishuri ryacu ryagiye muri iyo gahunda, ariko ubu noneho gahunda irimo bitewe y'uko VOB umufatanyabikorwa ukorana na Minisiteri y'Uburezi yahisemo kugira ngo ikorane n'ishuri ryacu. Inclusive education rero nidufasha kugira ngo abana bose baze ku ishuri nta n'umwe ucikanwa, hagakurwaho ibibazo byose bishobora gutuma umwana ataza ku ishuri kandi ari ngombwa. Amazina nitwa Gatete Eric, ndi umwe mu bagize groupe ya Inclusive Education Working Group. Inclusive Education Working Group ni groupe ikorera muri kino kigo kugira ngo ifashe abana kugira ngo bagende barushaho gufashwa kugira ngo babone uburezi uko bukwiye. N'abari bashinzwe kumva ibibazo bitandukanye, ibibazo biri mu bana, ibibazo biri mu babyeyi. Ibyo rero bituma abana bisanga ku ishuri. Niba hari ibibazo abana badashobora guha ababyeyi babo cyangwa se ariko none iyo babwiye abo barezi bagize iyo komite, abana barumvwa, abona bakumva noneho bariyakiriye muri bya bibazo bahura nabyo. Ubu ngubu nk'uko mubibona muri kino kigo cyacu, iyo inclusive education itari yatangira gukora, hano hantu hose muri kubona hari ama escalier, ariko ubu ngubu nyuma ya yuko vivyo bidufashije tukabona ubumenyi kuri inclusive education, tukamenya uburyo dushobora gufasha abantu, urabona ko hari aho twagiye dukura ama esikariye tugenda tuhashyira ku buryo haramutse habayeho nk'umuntu ufite ubumuga ugendera mu kagare ashobora kuba yahanyura. Ubwo rero hari n'ahandi hantu hari ibintu by'amabuye twagiye tuyahakura kugira ngo tugire icyo twise na accessible environment, aho abantu bose baba bashobora kuba batambuka nta kibazo bafite. Inclusive education VOB itari yatangira kudufasha, wabonaga ko uburezi bw'abo bana buri hasi, aho abana baheraga mu byaro byabo, ugasanga n'ababyeyi babo ntabwo babyumva, ndetse bakaba ari nabo bababera imbogamizi yo kujya ku ishuri, kuko ababyeyi babaga bafite ya myumvire yo kuvuga ngo umwana utumva neza afite ikibazo cy'ugutwi, wenda ugutwi kumwe niko kumva, ngo ntabwo azigera yiga ntiyabyumva, akumva yuko atagenda kine n'abandi yisanzure n'abandi, ugasanga ntibyari ikibazo gikomeye cyane. Ariko uyu munsi urabona ko ababyeyi batangiye kugenda babyumva. Iyo working group yacu tugenda dutumizaho n'abo babyeyi babo bana bafite ibyo bibazo, tukaganira ndetse bakagenda bakanadufasha no kumvisha n'abo babyeyi bandi, ku buryo haramutse hagize wenda n'undi mubyeyi ushobora kuba yagira ikibazo nk'icyo ngicyo, tukaba dufite abambasaderi muri ibyo biturage, aho bagenda badufasha kugira ngo abo bana bajyanwe ku ishuri, bagakora inama na school staff, bakabagezaho ibibazo bahuye nabyo, bakarebera hamwe n'igisubizo kirambye. Ari mu ababyeyi nabo bagakoreshwa inama, tugakoresha inama z'ababyeyi bakaza, working group igatanga ibiganiro ikababwira ibibazo abana bahura nabyo ku ishuri, kugira ngo byibura izo barriers zose, ibibazo byose, obstacles zose
bibazo bitandukanye bishobora gutuma umwana bimuvutsa kujya ku ishuri kugira ngo biveho cyane cyane niyo ntego yuko buri mwana wese w'umunyarwanda agomba kugira ibice agomba kujya ku ishuri mu mbogamizi twagiye duhura nazo harimo byinshi bitandukanye bishobora byatumaga uburezi bw'umwana ufite ikibazo cy'ubumuga atagira ubumenyi ageraho nk'ubw'abandi urugero hari abana bafite ubumuga bwo kutavuga uwo mwana akenshi bidusaba ngo tumwigishe twifashishije imfashanyigisho zigaragara ubundi dukoreshe amarenga kandi benshi muri twe ibyo gukoresha amarenga ntabwo babizi bivuze ko dukeneye amahugurwa kuri ibyo bintu byo gukoresha amarenga kugira ngo abo bana nabo bashobore kuba bajya ku rwego rumwe na bagenzi babo icyo gihe mu by'ukuri kubera ko abana nabo babona ko hari ababitayeho abana bagira icyizere amasomo yabo bigira mu icyizere iyo bari ku ishuri bigira icyizere iyo bari mu ishuri n'iyo bari kwiga ibyo nta kindi bitanga bizamura imitsindire y'abana abana bagatsinda mu ishuri abana bakumva neza ibyo biga kubera ko babigiriye icyizere